Ikituzanye hano ni ukugira ngo tubigishe amategeko. Mwabyumvise, mwari muzi yuko abashoferi bagomba gucana amatara nijoro iyo bwije kuva saa 12 muri iki kinyabiziga kugira ngo murebe. Mwari mubizi? Niba atazajya bayacana, mujye mubabwira ngo yacane. Niba atayacana, muhamagare polisi kuri iriya nomero y'112 imo imbere. Kuri ba bagenzi rero nabo bajya bavuga ngo ariko aya matara yawe aramurika, uzahitamo kuva muri icyo kinyabiziga ugenze amaguru, kubera ko nujya no mu kindi bazayacana. Ariko nujya nugenze n'amaguru umujyi hagaragara, uzavuga se ngo umujyi wa Kigali nukora amatara bashyize ku mihanda? None se nugera iwawe mu rugo uzazimya amatara ngo kuko utayashaka? Ariko murabizi, umuntu udashaka amatara sinzi aho azayahungira. No mu mujyi wa Kigali ku mihanda arahari. Nudashaka amatara y'imodoka uzasanga ku mihanda, nutasanga ku mihanda uzasanga iwawe. Sibyo shoferi? Sibyo shoferi? Ngaho ubwira abantu utwaye uburenganzira bwabo n'ubwawe, nibyo uzajya ukora, ngo babwire. Mu gihe umugenzi agize ikibazo ari muri ino bisi ntwaye, afite uburenganzira bwo kumbwira ikibazo afite nkagikemura mu byo mbashije kuba nakemura. Urugero, nko kuba watwara umugenzi akaba afite yenda nk'inzoga bajya bajyamo, ufite uburenganzira bwo kumbwira uti uyu mugenzi arambangamira, tukaba twamukuramo agasigara. Ikindi, ufite uburenganzira bwo kumbwira gabanya umuvuduko. Ni urugero, ndimo kwihuta mukambwira kugabanya umuvuduko kugira ngo tugire amahoro. Ibyo twarabikanguriwe. Kandi ikindi, icy'amatara. Icy'amatara, ubu nta mugenzi wemerewe kutubwira ngo amatara amubangamira, byabaye itegeko. Iyo ujimije amatara nijoro, byagaragaye ko umutekano w'abagenzi uhungabana. Hari abantu bagendaga bakora mu mifuka y'abantu bitewe n'uko habaga hatabona. Ikindi, batubwiye ko iyo imodoka itarimo kubona, namwe birumvikana ntaguma mubona namwe. Ubwo rero wa muntu ugenda ukarakora biramworohera. Ubwo rero batubwiye ko imodoka igomba kuba icanye amatara habona imodoka hose, kugira ngo na wa muntu atabangamirwa, bitewe n'abantu bazaga mu modoka bakiba amatelefone, agenda akora mu mufuka kuko atabona, agatwara ibintu by'abantu. Usanga umugenzi ambwira ati mbuze telefone, mbuze igikapu, kubera ko nabaga ntabizi ukuntu niba igikapu cyinjiye simbimenye. Moto na velomoteri zose zigomba gucana amatara ku manywa. Amategeko ateganya ko moto iri mu muhanda nyabagendwa icana amatara. Soma ingingo ku bamotari bose, hera aha ngaha. Gucana amatara kuri moto. Iteka rya Perezida nimero 85-01 ryo kuwa 2 z'ukwa 9 2002 rishyiraho amabwiriza rusange agenga imihanda n'uburyo bwo kuyigendamo. Icyiciro cya 15, uko amatara akoreshwa. Ingingo ya 43, amatara magufi n'amatara maremare. Amatara magufi y'amapikipiki na velomoteri bigenda mu nzira nyabagendwa agomba gukoreshwa igihe cyose, mu buryo bwose, mu buryo bwose. Rekera aho ngaho. Motari, mwabyumvise? Ni muri ako na polisi igenda icanye amatara buri gihe. Mwari mwabona moto idacanye amatara? Buri gihe ihora icanye amatara, niko amategeko abiteganya. Moto na velomoteri buri gihe zigomba kuba zicanye amatara. Yawe mwabibonye.